Ndagira ngo urebe ukuntu dutangiye. Hari umugore waje yicara imbere ya kamera ari recording. अगर आप सब ये Nimba uri kureba ino videwo, मानते हैं ubwo ngubwo wamaze kumenya ko criminal हूँ। ndi umugizi wa nabi. Mama we, urebe filime. पर ये पूरी कहानी नहीं है। Ariko iyo ntabwo ari inkuru yuzuye. You're under arrest for the murder. Murashaka iki? Turagufunze kubwo kwica Stephanie. Menye mwibeshye, nta kibi nakoze. Umugabo baramufunze. Mama, ko mfite ubwoba, nanjye ndabufite. Umugabo baramufunze, bamushinja kwica umuntu. के drugs रखने से मना कर दिया। Umugabo wawe bavuze ko bagomba kumugirira nabi muri gereza kubera yanze guhisha ibiyobyabwenge by'umugizi wa nabi. पापा घर वापस आ रहे हैं। Papa azagaruka mu rugo ryari? Vuba. Mugore wese atangira kujya ku mbuga kureba ukuntu yajya kubohoza umugabo we muri gereza. चाबी है। Buri ngufuri igira urufunguzo. बस बनाने वाला चाहिए। Icyo ukwiye gukora ni ukurema urwo rufunguzo. Ho! Mugore yiyemeje kujya kubohoza umugabo we muri gereza. Uri gupanga ibintu birenze ubushobozi bwawe, wa mugore we. All of your bloody leak. Bino bintu birenze urwego rwawe uri kwipasa muremure, umugore. मेरी family से मुझे अलग Barashaka kuntandukanya n'umuryango wanjye. ऐसा होना Kandi ibyo ntabwo nabyemera. Ho! Umugore wirirwaga mu rugo utagira akazi. Bullets का None se amasasu abahe? Tangiye no kurasa abantu kugira ngo umugabo wave muri gereza. Ho! Nakubwiye ngo nimumbonere umugore umeze nk'uyu, nanjye mumbaze ubukwe. खतरनाक jail break. Ngiye kumena gereza ya mbere ikomeye irindwe cyane kurusha izindi mu Bwongereza. Ho! Mama we, reba filime ugasomane films.com. की सबसे खतर Ngiye kumena gereza ya mbere mbi cyane irindwa mu Bwongereza bwose. Urebe filime. Ho! Akuremo umugabo we gusa. Umugore w'umusivili w'Umudagi utamenyereye ibi bintu, ariko ati umugabo wanjye agomba kuva gereza kuko baramubeshyera. Filime bayise Safi. Nakul Sakdev's wife. Turi gushaka umugore wa Nakuru yishe abantu babiri. Safi yica abantu. Wife Steven. Reka reka, ni ba bagore birirwa mu rugo, nta muntu yabasha kwica. Wabavuga ngo nta muntu yabasha kwica. Ho! Anil Kapoor ni ibyamamare bikarimo gusa. Wakubitaho icyamamare cyagafashemo. Ubundi hari filime nkora si bibe ngombwa ko mbibutsa kugura abonnement, mbinginga ngo 7 ku kwezi, ngo 4 ku cyumweru, ngo uburyo bwo kwishyura ngo buri aho hasi muri caption. Ntabyo ndi bubabwire kuko akeza karigura. Iyi filime Murder. Stevens. mbihorere. Menya ko filime zamenetse kuri website gusa. Ugura abonnement yawe, dore weekend ni ndende, ukomeze twirira ubuzima. Njye ubundi banyita Kimomo, abanzi ntabwo bangereranya.